Mu mbere atanze mami, yego. Urashaka ko tujyana muri business se? Nka batatu, abagabo nka batatu, urareba yampaye nka data, ndabipevera. Fataho pe, sinakora. Nka gatanu. Ariko kenshi uzi ko ubikora kurusha umugabo. Turi rimwe nyine, ubwo ni uguhonda akaya washyizemo w'indaya, umukiriya w'indaya harimo umugore, aka kana karagura ibiceri kwishyura, habona ntakirara. Abahatuye n'abahakorera bavuga ko ibiteye isoni bihakorerwa bitizwa umurindi n'ubusinzi bukabije, bisa neza n'ibivugwa muri Bibiliya byabaye i Sodomu na Gomora, ndetse bikanaza ku isonga mu guteza umutekano muke n'urugomo muri iyi santere. Se ahubwo ikibazo iyo mwagize nk'aha ngaha? Kubera ko hano, umva, hano ni mu bicanyi. Aba bo bose ureba hano, ubujura, bakakwiba, bakagukubita.